twa ikaze mu kiganiro My Saturday Show mwatangira mu twibwira se muri bantu ki Murakoze cyane ni mane bariste Pepeje na Jabige Yego Bigi Eva ni muntu ki ni umuhanzi ni umukinnyi wa filimi ni umukinnyi w'umupira ni muntu ki uri umuhanzi birumvikana abaduteze amatwi bavuga bati ese umuhanzi tuzi ko arangwa no kuririmba ese byashoboka yuko waduha nka freestyle cyangwa se waturirimbira kugira ngo nyine badukurikiye bumve koko umuntu tugiye kugana niba koko ari umuhanzi urakoze cyane yego indirimbo zitanzwe indirimbo uba ku muryango nyarwanda uko ndo umunyarwanda ukunda igihugu cye yego ndo umunyarwanda ukunda igihugu cye hanyuma indirimbo zisanzwe uba ku muryango nyarwanda indirimbo z'Imana yego kariyeri yanjye ko yubatse ntabwo nta njyana n'imwe nziritseho yego kuko ni Imana yampaye iyo ndabyutse numva ndi buhimbe indirimbo y'Imana niyo mpimba iyo byakunze ko ndi buhimbe indirimbo y'ubukwe yego cyane ko nkunda kuba umuntu mu bukwe kuyobora runaka icyo gihe ni indirimbo ijyanye n'ubukwe cyangwa se indirimbo cyane cyane mu ndirimbo zo ku muryango nyarwanda yego ubwo rero wenda nke hari nk'ufite umuryango iba ijuru rito Muryango wambaye ikiyezi namenya ko kera babyeyi mutubyara urabashimira imbabazi urukundo n'impuhwe umutima utagira imbereka amahoro n'igishyika muryango ijuru rito ereka bo mwibarutse okay birumvikana ati ijuru rito hanyuma rero bigeva tusanga bakomeza ikigano cyacu reka tunatangire kuno ndirimbo yawe yitwa ngo ijuru rito ubundi muri rusange ubutumwa bukubiyemo nubuhe umuntu ashaka kumva iyo titire igira iti ijuru rito akavuga ati bimeze bite ese ni ijuru ryandi bajye bavuga bati nge nibereye mu rukundo rumeze neza cyane ndi mu ijuru rito cyangwa se nubundi buryo cyangwa se nindi nganzo ushaka kuba wasobanura ubundi biteye bite urakoze cyane buriya Imana ni umuhanga Imana ni umuhanga yego yaremye umuryango ni umugabo umugore n'abana yego birumvikana nta kintu kiryo hakwisi nko kugira umuryango umuryango urimo amahoro yego umuryango umugabo agera mu rugo akagenda yisanga hanyuma umugore akaba ati karibu muganji wanjye mu rugo iwawe ati kabisa ikaze abana bagera mu rugo abana bakaza bisanga bakabobera bayambira papa wabo uwo ni umuryango rero iyo mwishimye gutyo yego tubugeranya n'ijuru rito nta n'ahantu heza nk'aho ngaho habaho niyo mpamvu naririmye mvuga ngo nimvuga ijuru rito nimvuga ijuru rito yego birumva bitangirira ku isi ni umugabo n'umugore bakundanye cyangwa se babana mu rukundo yego nimvuga ijuru rito ritangirira ku isi mvuga urugo umuryango Imana yashatse kubaka nibo umugabo n'umugore babana mu rukundo urwo rukundo rushyitse nirwo Imana yashatse kuremeramo naho imbuto zarwo zo zikaba abana nk'umutako ni ijuru rito icyo nshaka kuvuga ni uko abana iyo mushakanye nk'umugabo n'umugore urwo rukundo mufite Imana iruha imbuto yego Imana iruha umugisha ikaruha imbuto imbuto zarwo rero ni abana abantu ugasanga ni umutako nk'ibyo umwami mwubatse ni akazuru gatoya niba twemera Imana ko ari ijuru dutegereje buriya ku isi ijuru ryiza ni urugo
Yeah, it's understood cyangwa se birumvikana ni ndirimbo ishora kuba yatera ishari ryiza cyane cyane ku bantu b'urubyiruko batarubaka kugira ngo babe basatira ibyo byiza by'umuryango. Hanyuma Big Eva nkuko nyine ari byo sina ukoresha mu buhanzi bwawe, ubundi kariyeri y'umuziki wayitangiye ryari? Barakoze cyane. Ni imana nsanganywe. Niyo mu bwana bwanjye ndi umupapa, ndabafite abana babiri n'umugore umwe nkunda. Abana babiri n'umugore umwe nkunda. Yego. Hanyuma natangiye ibintu byo guhimba indirimbo bwa mbere imyaka 16. Bikaza gutuma uzamuka ubyiyumvamo. Yari imano karemano rero nagikuvamo. Yego. Kandi mo nibiri ye buriya ije kigeze niho bishira kumugaragara. Hanyuma dusanga nyine nkaho twihutisha ikiganiro cyacu, reka tusimbuke tugere mu buryo bw'imikorere y'umuziki wawe. Abantu benshi bakora umuziki mu buryo bugiye butandukanye cyangwa se bafite intego zigiye zitandukanye. Hari umuntu ushaka kuvuga uti reka nkore umuziki mu buryo bwo kwishimisha, uburyo bwo kuruhuka, ariko nanone undi akavuga ati reka nkore umuziki mu buryo bwa business, kiba ari igikorwa kimbyarira amafaranga nino ya ngombwa abe umwuga untunga. Ese wowe Big Eva uhagaze mu ruhe ruhande, umuziki ukora nka business cyangwa se n'uburyo bwo kwishimisha cyangwa se uburyo nyine bwo kuba wanga kubangamira impano yawe? Barakoze cyane. Njyewe nkora umuziki ku buryo gushaka kuruhuka. Ko nkunda kuririmba, nkunda gukora binyobora bita umushumba mwiza muri paruwasi ya Gakoma. Ni ibintu bituma umuntu aruhuka. Ntabwo ari kariyeri ivuga ngo mpite njyamo wese njye. Uzi ko Imana bigakunda. Waba ni Imana yashaka kugutunga. Icy'ingenzi ni uko bitabangamira kandi kazi urimo urakora, ukabikora kandi ukakora n'akazi neza uko bikwiriye. Kandi n'impano yawe ntisinzire, ukabyaza umusaruro ibitekerezo runaka ufite bikaba byakubaka umuryango nyarwanda. Birumvikana iyo umuntu amaze gusohora igihangano ntabwo aba gisohoye ngo kibe icyo kuba yakiyumvira we, ahubwo aba gisohoye kugira ngo kigire ku bantu, cyane cyane ko ubutumwa nyine buba bugenewe abantu. Muri bwa buryo nyine bwo kugera ku bantu hari uburyo butandukanye, hari izo social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga, hari ama station cyangwa se ama radio station, izindi ndavuga radio za FM, hari aba DJ. Ese wowe ibihangano byawe hari uburyo wabashije kuba wabisangiza aho hantu hose ngiye kuvuga mvuze? Urakoze cyane. Ngira ngo hari ngira cyane kuri YouTube bita Jango Band. Jango Band ni groupe tubana duhora tukaruhuka kwana abo yaka rukuruhuka, ariko ku buryo tubonye aho dukunda gutaramira abantu. Yego. Kandi bikagenda neza. Tubakubita umuziki ibidope, tubakubita tukishimisha, tugaruka mu mutwe kwa ya abantu bakawunye. Hanyuma iyo cyane yitwa Ijango Band iyo ugiye kuri YouTube urayibona, hariho tumaze kugira indirimbo zigera muri zirindwi ziriho bikoze ku buryo bumeze neza. Hanyuma tugana n'amaradiyo, ngira ngo nawe ubu ni inshuti yanjye cyane rwose ndishuti yawe. Hano kuri Radio Icyizere rwose mu kanya gato indirimbo baraza kuyumva, indirimbo zawe muri rusange baraza kuzumva, n'umuntu wumva zikunze rwose aciye mu gikari nazimugeza. Ariko ngira ngo bamwumvikane neza ko ufite YouTube channel cyangwa se umuyoboro nyine wa YouTube, bakagenda bagashakishamo Igihango Band, ubundi bakaba babasha kubonamo izo ndirimbo zawe, yaba Ijuru Rito n'izindi uza kutubwira zaba ziriho. Niyo bitare butanze gutanga, turimo dukorera cyane mu bukwe, dukoresha
Hanyuma dusoza ikiganiro cyacu. Okay, hanyuma Big Eva dusoza ikiganiro cyacu my Saturday show kuri Radio Kizere. Niye nama waha abahanzi cyane cyane bakiri bato binjira mu muziki. Wenda impano ubaha nizijyanye akesha abahanzi bato binjira mu muziki baraza beshi agakora indirimbo imwe akahita parika akagenda. Akesha bakakubwira bati twebwe ubushobozi ntabwo twebwe mbese tugira imbogamizi nyinshi cyane niye mpano uniye nama waha abahanzi bakiri bato nka watangiye muziki mu gihe kera cyane ariko magingaga ukaba ukomeje gustragolinga na wa muziki utaracika intege urakoze cyane ngira ngo nubundi buriya hari cyo bita mu Gifaransa perseverance yego imana urayifite imana kandi ukoze indirimbo imwe urihangarwaza shaka n'ubundi kuri gakora n'indi yego ugenda biza bukebuke yego ntabwo umwana avuka ngo ahite yuzura ingoma agenda amurera gake kazatinda akaba umutwe yego Nabanza gukora melody ndakabanza gukora text aje bakunda kwita kwandika yego harimo ababikorera rimwe nange ndimo rero iyo ugize imana ziyanga kumvura kibonye yam ukagikotora kumva ibitekerezo bya kubaka igihugu nta mpamvu kubisha wabisohora abantu bose bakabyumva yego. Okay, turagushimiye cyane kandi ukomereze aho ngaho wakoze cyane kuba babanye natwe mu kiganiro My Saturday Show ukomeze ugubwe neza cyane Imana iba umugisha yego atandukanye.